ibihe byiza nshuti bakunzi ba Precision TV nizeye ko mumeze neza aho muri hagiye hatandukanye mu Rwanda abari muri diaspora mwese ndabasuhuje kandi mbifurije amahoro y'Imana ni ikiganiro discover ikiganiro kibaganiriza ku bintu byinshi bitandukanye tugira insanganyamatsiko tugira abatumirwa tuzajya tubaha ibyegeranyo ndetse n'ibindi bintu byinshi bitandukanye uyu munsi rero turaza kugaruka ku nsanganyamatsiko kimwe mu bintu bihangayikishije by'umwihariko hariko ku isi yose si mu Rwanda gusa uyu munsi urajya kubona ukabona umuntu bamupostinze ngo yiyahuye ugasanga baravuga ngo byatewe na depression ese depression ni iki ni indwara imeze gute ni impamvu twagerageze kwifashisha umwe mu baganga bazobereye muri icyo gisata cyo babyita imitekerereze ya muntu araza kudufasha ngira ngo tujye kumwakira aratangira twibwira nitwa Christelle Ishimwe nkaba ndi muganga w'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu mu ndimi z'amahanga wa clinical psychologist ntekereza ko ari byo byoroshye kuvuga yego nkaba nkorera muri igwe clinic igikondo yego murakoze cyane ngira ngo ku mbuga nkoranyambaga wirirwa ubona abantu bati kanaka yiyahuye kanaka byagenze gutya ariko impamvu nini igarukwaho bavuga ko ari agahinda gakabije ese agahinda gakabije ni indwara koko cyangwa ni ibintu bisanzwe yego agahinda gakabije ni uburwayi bwo mu mutwe ni imwe mu ndwara nk'uko wabivugaga ikunze ku kugarukaho cyane cyane iyo hajemo kwiyahura kubera yuko bimwe mu bimenyetso biyiranga habamo no kwiyahura iyo umuntu amajije kuremba hari aho umuntu agera kubera ibimenyetso amajije kugaragaza akagera no ku kimenyetso cyo gushaka kwiyahura bikagera n'igihe abiteguye akaba yanabishyira mu bikorwa yego rero ubwo burwayi navuga ngo buterwa n'ibintu byinshi bitandukanye ariko bishobora kuba byakomeretsa umutima w'umuntu bikawukomeretsa ku buryo we kubwe aba yumva atagifite agaciro we kubwe aba yumva ubuzima butagifite igisobanuro aba yumva yifuza yuko nibura yaba byashobokaga basi nkiryamira nkaguma mu buriri ko n'ubundi nta kintu nkibona kinejeje muri buno buzima donc agira ka gahinda kamuheza hasa kumva nta kindi kintu na kimwe yashobora nyine uretse kwigumira hahandi niyo mpamvu tubwita uburwayi kubera yuko umuntu muzima normalement ugenda ubona ibintu byiza byanze bikunze ariko kuri wa muntu ufite ka gahinda gakabije biragoye kongera kubona ko ikintu gishimishije kongera kubona ko ashobora kuba yabona ejo hazaza yego rero bigenda bishobora kugenda gahoro gahoro byaratangiye mu bwana bikagenda gahoro gahoro bikagiraho bigahinduka uburwayi ariko hari n'igihe ashobora kuba yahura n'icyo kintu gikomeye kikaba cyahita gituma arwara bwa burwayi yego ndagira ngo udufashe gusobanukirwa ko ntekereza ko ni ibintu bisanzwe ku muntu yagira agahinda none udufashe gutandukanya agahinda gasanzwe ko nshobora kugira ibyago n'urugero nkapfusha umuvandimwe nkababara bikarangira n'ibinyafekte ngo nanjye numve nshaka kwiyahura uradufasha udutandukanyirize agahinda gasanzwe n'agahinda gakabije bitandukanira yego normalement nk'uko wari ubivuze agahinda kari normal kukagira ariko iteka haba hari icyabiteye noneho agahinda gakabije cyangwa se icyo nakwita depression ho ushobora gukanguka mu gitondo ukumva ufite agahinda pe kandi watekereza urumva muri bwa buzima bwawe bwa buri munsi ukabona biri normal ariko watekereza n'ikintu kiri kugutera ku gahinda ukumva ntukibona ariko nyamara muri wowe ukumva nta nubwo ufite nuko wabisobanurira na mugenzi wawe kubera yuko wumva ufite umubabaro mwinshi wumva wihebye wumva ejo hazaza ntahahari wumva mbese ubuzima hari bumeze nk'aho bubabaje umunsi ku munsi rero ka gahinda aho bitandukaniye akari normal kaba gafite ikibitera akatari navuga ngo ko nakwita uburwayi agakabije cyangwa se depression niko wumva muri wowe ugafite ugahorana umunsi ku munsi
bikaba bishobora kumara ibyumweru bigeze muri bibiri uhora umerewe gutyo nyamara nta rezo nta kintu nta mpamvu igaragara itera ka gahinda donc ushobora kuvuga ngo impamvu nababaye no kubera iki kintu yego rero bakunze kubipima iyo ibyo bintu bimaze ibyumweru bibiri kandi bikaba bituma ubuzima bwawe bwa buri munsi bwangirika no kuvuga ngo kubera ka gahinda gihozo ntabwo kijya ku kazi kubera ka gahinda wa mwana w'umukobwa nta kijya ku ishuri cyangwa se w'umuhungu donc hari ibintu mu buzima bwe bitangiye kwangirika imyitwarire n'imitekerereze bitangiye guhinduka ku buryo bitangiye no kugaragarira hanze yuko iya ensano vapa kubera ka gahinda afite yego noneho bimaze igihe kirenze ibyumweru bibiri nibwo bitangira kwitwa uburwayi noneho bikaba byatangira no gukurikiranwa ku buryo ku muntu ufite ibyo bimenyetso akaba amaze nk'ibyumweru bibiri kandi akabona biri kumubuza gukora neza mu buzima bwe bwa buri munsi ni ingenzi ko yegera umuntu akamufasha niyo ataba umuganga akabanza akegera inshuti ariko nyuma yaho babona byanze bakegera no ku baganga bashoboye ko babafasha yego reka twinjire mu bimenyetso uretse kuba umuntu ashobora kugira icyo kibazo bikaba ari ibintu biri constant bimaze ibyo byumweru bibiri niki cyambwira ko inshuti yanjye ifite depression navuga ngo hari ibimenyetso bikunze kugaragara ntago abantu bagira ibimenyetso bimwe barwaye depression ariko hari ibimenyetso bikunze kugaragara icya mbere ni ukugira ako gahinda nyine ako gahinda nicyo kimenyetso cya mbere ndetse ntago ka ubuga afite gusa ahubwo karanagara donc karagaragara ku isura ukabona rwose umuntu ahora yarijimye noneho hakaza kutagira ikintu kigushimisha kumva bya bintu byakunezezaga nimba wakundaga umuziki ntugikunda wa muziki niba wakundaga gusohokana n'inshuti bakakubwira ati ese gihozo waje tugasohokana akakubwira ati ndumva ashaka kwiryamira wa muntu yanakomanga ahubwo kanga no kumukingurira kugira ngo amenye yuko udahari donc navuga ngo bya bintu bya wakundaga utangira gutakaza ububasha bwo kumva bikuryoheye hakaza impinduka mu gusinzira ashobora gusinzira cyane cyangwa se ntasinzire agasinzira amasaha make cyane hakaza impinduka mu mirire ibiryo bikamunanira cyangwa akarya cyane hari abantu baba deprime akumva ibintu biri secret byose niba bizane ugasanga yabyibushye ndetse wa wundi utarya ugasanga yananutse yego hakaza ikintu cyo kumva nta cyamaze ariho hahandi nyine agenda avuga ati se nimba ntacyo maze agatangira noneho kugirana bya bitekerezo bibi byo kuvuga ubundi nimba ntacyo maze kubera iki mbaho kubera iki nkomeza kubaho kandi numva nta n'ejo hazaza ndi kubona nta cyizere cy'ubuzima atakaza icyizere cy'ubuzima yabona rero atangiye gutakaza icyizere cy'ubuzima hari n'abagera kuri ya revo yo kumva ubuzima batakibukunze bamwe urabona sosiyete nyarwanda turi abakristo kubera kuba umukristo akumva ntiyakwiyahura ariko akakubwira ati yaba byashobokaga ko imana inyitwarira nabyishimira ariko noneho kuri wa wundi udatekereza ko ari n'umukristo agatangira kukubwira ati yemba numva n'ubuzima ntakibukunze rimwe na rimwe rero wa muntu ugeze hahantu akubwira ko atakibukunze hari igihe anatangira no gukora n'ibikorwa byo kuba yashaka kwiyahura niyo mpamvu rimwe na rimwe wa muntu muri hafi kuko wa wundi aba arwaye ni ingenzi ko yumva cyane ya magambo amubwira kandi akayaha agaciro kuko iyo amubwira ati mba numva nshaka gupfa icyaba ari kukubwira ntiwamfashije ko numva merewe nabi ntameze neza muri njyewe wamfashije kuko byanze bikunze arabikubwira ejo bundi akabigerageza ubukurikiye akaba yabikora wa muntu wiyahura ugeraho kwiyahura iteka aba yarabivuze aba yaranabiteguye rero ni ingenzi ko ba bantu bari hafi baba attentive donc tugerageze kwiga kuba kumva abantu baturi hafi
ya magambo batubwira badutabaza kuko buriya abari kukubwira ngo ndagukeneye yakubwira ati mba numva ubuzima ntakibukunze abakeneye ko umuba hafi ukumva impamvu imutera icyo kintu cyo kuvuga ngo buriya buzima ndumva ntakibukunze ese wenda ni nukubera ko yumva merewe nabi imbere kubera iki se nta kwicara ngo mutegwa amatwi donc ukaba wa mutega amatwi kuko wowe umuteza amatwi bishobora kuba byamufasha no gufata icyemezo kizima bya bitekerezo bigahinduka yego ese gutega amatwi umuntu ufite icyo kibazo birahagije ngo amere neza urumva abantu benshi nta nubwo babisobanukiwe hago bazi ko umuntu ashobora kugira agahinda gakabije bigeraho bimutwara ubuzima hariho n'igihe umuntu akubwiye ati ndababaye kumva n'ibintu biri buze gushira ndashaka ngo ubwire abantu bafite nk'inshuti zifite icyo kibazo babafasha gute ikintu cyambere ni ukumuba hafi ikintu cyambere ni ukumuba hafi kuko buriya twese aho tuva tukagira guhera kubana kugira ku basaza dukunda wa muntu wifuza ko tu niba navuga ngo dusangire ubuzima kandi ari sincere sinzi ukuntu mbivuga mu kinyarwanda ariko afite uwo mutima koko bikugaragarira yego kugutega amatwi rero wa muntu iyo abashije kukubona ukamutega amatwi utarangaye kandi utagerageza kumushakira ibisubizo hari ukuntu twebwe nk'abantu bitewe n'ukuntu ubukundo uwo muntu uvuga uti reka ngerageze mushakira ibisubizo mubwire ko ariko ubu ngubu ugiho ni iki gituma iki kintu gishobora kurakaza kugera kuri uyu munota wabigenje utya ntibita birangira ariko kuri we arumva nimba ari uwo yatakaje wenda witabye Imana arumva guhita amwibagirwa nonaha ni ibintu bitaramukunda akeneye amatwi ukamutega amatwi ukumva ka gahinda ke ndetse ukanagaha agaciro nubwo utekereza ko kugahinda kakugezeho bitewe n'ibyo wanyuzemo kaba ari doroshye ariko akeneye kumutega amatwi ugaha agaciro cya kintu kimuri ku mutima cya kintu yumva ko niba navuga ngo mbese kimuremereye kugera kuri rwa rwego batagikunze kubaho noneho nurangiza rero kumutega amatwi muri kwa kumutega amatwi hari ibyabasha gusohora hari ibyabasha gusohora muri kwa kubisohora ni naho yanshuti ye ibona ahihera ivuga iti namufashanye nabigenza gutya mwabona bibarenze ubushobozi nibyo navugaga niho hahandi muvuga muti noneho reka twegere umuganga ariko iyo wabashije kumutega amatwi umenya naho uhera umenya ahantu muhera cya kintu wenda ukavuga uti ikintu akeneye ni ikingiki wenda ari kumbwira ko akeneye ikingiki reka nkimufashemo turebe ko hari icyo byatanga ariko bitakunda kumbwira uti ariko hari n'umuganga ushobora kuba yagufasha donc ntimuhere hariya gusa aho ubona birenze ubushobozi bwawe nk'inshuti ye ukaba wavuga uti reka noneho mugire inama yo kureba umu professionnel kuko haba hari abaganga babizobereye bahari kugira ngo babivure ni nkuko iyo ndwaye malaria wenda nshobora gushaka igikakarubamba nkagira nti ariko byakwanga nkavuga nti kanjye kwa muganga bampe kwa riteme rero niyo mpamvu n'ubuzima bwo mu mutwe iyo hari ikintu cyaje kikabuhungabanya biba ari ingenzi kubwitaho nkuko wita ku mubiri wo hanze kuko ubuzima buriya bwo mu mutwe nubwo ari bwo butagaragara ariko nibwo butuyobora nibwo butuma dutekereza neza tugakora neza tukabaho neza tukagira imyitwarire myiza ndetse tukabana n'abandi neza ese kuri icyo kintu cyo kwegera abaganga ntago ari ibintu bihenze cyane ko hari bamwe batinya kuvuga ati ndamujyana kwa muganga wenda abapsychologist barahenda uragira ngo utugereranyize cyangwa umare impaka abadukurikiye kuvuza umuntu icyo kibazo ntabwo ari ibintu bihenze navuga ngo muri mu bushobozi bwa buri wese buri muntu wese abashobora kwa affording umpsikologi kubera yuko kuri ubu ngubu leta yacu ni nziza yafashe buri centre de sante atari umu
psikologe hari umu mental health nurse. Navuga ngo bombi bita ku buzima bwo mu mutwe. Ariko bombi bafite ubushobozi bwo kuba bafasha wa muntu niyo bitarangirira aho bakaba bamurefera n'ahandi babona ashobora kuba yabona ubufasha bw'imbitsi. Ubu ngubu hasigaye hari ama clinique privé menshi afite aba psychologue. Wa wundi uvuga ati wenda ntago nshaka kujya kuri centre de santé wenda kuko haba umurongo cyangwa habiki akavuga ati reka nyarukire kuri clinique privé. Hari clinique privé nyinshi wenda ntago zifite ibiciro nk'ibyo kuri centre de santé kuko kuri centre de santé ho bijya kuba nk'ubuntu wivuriza kuri mutuelle rwose navuga ngo ho birempekable. Mu ma clinique privé ntago byagera ku biciro nk'ibyo kuri centre de santé ariko ntekereza ko ntekereza ko harabasha kubya fodinga ku buryo ntago ubuzima bwawe bwo mu mutwe wowe uri kunyumva ntago ari ngombwa ko uheranwa na bya bintu uri kunyuramo ngo wumve ko ari wowe wenyine kuri yisi ugomba kwirwanirira. Haba hari bari abantu biteguye kugutega amatwi bakakubikira ibanga kuko nicyo navuga ngo umwuga wabo basaba ndetse n'ibintu byawe bakabigira byabo kugira ngo umufatire hamwe gushaka igisubizo gishobora kuba cyagufasha kuba wagera ku ntsinzi y'ubuzima bwawe. Kugira ngo ugere ku byishimo watakaje cyangwa se kongera kunyura muri bya bihe wenda byo kubura uwawe cyangwa se donc kugera kuri bwa buzima busanzwe ufite ubudaheranwa buhagije. Ndagira ngo noneho duse nk'abagaruka inyuma gatoya indwara zisanzwe z'umubiri umuntu nyine ni indwara zizwi ubona ari iyihe mpamvu ituma uburwayi bwo mu mutwe ntago abantu tubwitaho cyane nta nubwo tubuha agaciro cyane n'amavu muri iyi minsi abantu bariyahura cyane ngira ngo ku muntu ukurikira imbuga nkoranyambaga bwo ku rubyiruko birakabije ngira ngo utubwire ubona ari iyihe mpamvu tutita cyane ku buzima bwo mu mutwe. Intekereza ko impamvu ubuzima bwo ku mubiri indwara nk'uko twabivugaga malaria cyangwa se gitunu ego nazo ntabwo zaje zizwi ariko bafashe igihe kinini cyo kuzigisha. Nusubiza amaso inyuma urasanga malaria barazivuze kuri radio guherukira umwana bakanavuga n'uburyo bayirinda n'uburyo bayivuza ndetse na wenda dufashe na sida nuko dufashe n'izindi zose hari ukuntu bagira uko bazigisha. Rero indwara zo mu mutwe hari ukuntu navuga ngo ubu ngubu ari bwo turi kuzishyiramo imbaraga kuzimenya kuzisobanukirwa kuko ari bwo turi kubona ko mu muryango wacu nyarwanda ziri kugenda zirushaho gukaza ubukana kugira ubukana ku bantu dutuye muri uru Rwanda rwacu. Rero ndatekereza ko nyine ni ibyacu no kubigira ibyacu kugira ngo buri muntu wese amenye ko ubuzima bwe bwo mu mutwe ari ubwe agomba kubwitaho nk'uko yakwita ku buzima bwo hanze. Igihe yumva atamerewe neza akavuga ati ninjye ugomba gufata iya mbere nkagenda nkajya kubaza. Urumva kubera kutamenya nibyo ngibyo aho donc izo ndwara uko zimeze nta nubwo umenya naho uzivuriza ariko nuko byacu kugira ngo tubashe kumenya ese ni hehe najya kwiyitiraho biramutse bibaye ngombwa. Ese ni ubuhe burwayi wenda naba mfite ububasha ubu ngubu navuga ngo ubumenyi busigaye buri ahantu hose. Ubu ngubu kuri YouTube ugiye kubutanga hari abazabubona. Ndatekereza ko nahacu ho gushaka ubumenyi ndetse no kubasha kubusangiza abandi kugira ngo wa muntu wa muturanyi wawe wa muvandimwe wawe ntaheranwe nuko wenda atamenye uburwayi afite cyangwa se ko bushobora kuba bwakwitabwaho bugakira. Noneho reka tugaruke ku kintu cy'uko hari abantu batekereza ko depression ari indwara y'abazungu. Hari nk'umuntu ubwira uti ufite agahinda kakabije kavuga ati izo ni indwara z'abazungu uri muri atatu. Abo bantu wababwira ikibo? Ikintu nababwira ni uko
mu byukuri depression ni indwara y'abazungu koko ariko ntago bivuze ko mu muryango nyarwanda hatabamo agahinda kandi nkuko hari ukuntu bajyaga bavuga ngo agahinda ntikica kagira mubi yego abanyarwanda bajyaga babivuga neza rero iyo ngiyo niyo ndwara yacu iyo ngiyo yo ni yacu ntagari y'abazungu iyo ngiyo nyine igira mubi ariko ubu ngubu noneho ntikigira mubi gusa ahubwo isigaye inica ego rero depression ishobora kuba ari indwara z'abazungu koko kuko byavumburiwe iyo ariko ako gahinda nyine kagenda kakugira mubi kakakumunga ugasigara nyine usigaye warabaye wa muntu utakishima utakigira ikintu kimunezeza noneho bikagira n'igihe utangira kuvuga utari kubundi niba ubuzima bumeze butya bubishye gutya kubera iki ugatangira gushaka umugozi ukimanikamo ni ukuvuga ngo ntago ikiri indwara y'abazungu gusa kuko tumajije kubona amakesi menshi y'abana batoya biyahura ndetse nta nubwo ari n'abana gusa n'abantu bakuru rero navuga ngo ubu ngubu reka izo ndwara tuzirekere iyo ariko akugahinda nyine kica ubu ngubu tukiteho tukiteho ntitukite andi mazina yego wahoze uvuga ukuntu malaria tuzi uburyo wayirinda urarara mu nzitiramibu cyangwa nka kumwe ibyo bavuga byose nyine bigomba kudufasha kwirinda malaria ese hari uburyo nakirinda agahinda gakabije navuga ngo hari byinshi wakora kugira ngo ubungabunge ubuzima bwawe bwo mu mutwe atari no kwirinda agahinda gakabije gusa kugira ngo just ugire ubudaheranwa bwinshi bugufasha kubaho neza muri buno buzima uhangane n'ibishobora kuba byabuzamo ari ibikomeye ndetse n'ibyoroheje yego hari ukwiyitaho nshobora kuba navuga kunywa amazi ahagije gukora ka siporo buriya hari ukuntu bigira uruhare mu kumererwa neza k'ubuzima bwo mu mutwe kugira intego mu buzima bwawe ugaharanira kuyihibibikanira urumva kugira ngo ubashe kuyigeraho niba nabyita donc kugira icyerekezo nyine cy'ubuzima yego kwiyitaho nshobora kubivuga ukumva wenda kimwe gusa cyo kwiyitaho bya gikobwa buriya n'abagabo bagira ukuntu biyitaho ariko ni ingenzi kwimenya ukamenya ngo ninjya no kwiyitaho ndiyitaho ni kuko njyewe ntandukanye na gihozo njye nshobora kuvuga nti kwiyitaho kwanjye nkumva mu rugo nkakora ka marche nkagaruka mu rugo nkumva biri parfait ariko gihoza akavuga ati buriya ngiye kwiyitaho kwanjye rero ndagenda nkakora uko nshoboye nkisiga ka makeup mba numva ari ibyo bihagije ariko buri muntu wese agira ukuntu yiyitaho niyo mpamvu ari ingenzi kumenya ngo njyewe personnellement njyewe ese niki kintu nkora nkumva kiranyuze kiranejeje ese ni iki kintu nkora nkumva umutima wanjye umerewe neza ibyo bintu ugaharanira kubikora kenshi gashoboka mu buzima bwawe ubundi ikindi kintu kijya gifasha cyane buriya mu mibanire n'abantu hari ukuntu duhuriramo n'ibikomere byinshi ni ingenzi kumenya gushyira imbibi aho ubona ziri ngombwa mu mibanire n'abandi ese aha hantu iyi mibanire mbanamo n'uyu muntu ni hehe nifuza ko uyu muntu agarukira nshobora kubivuga wenda umuntu agarukira abantu bakaba babyumva ukundi ariko ndashaka kuvuga hari ukuntu ntifuza ko wenda gihoza mbwira amagambo mabi kuko nzi neza ko amagambo mabi arankomeretse icyo gihe ni byiza kubikominika gihozo ukamubwira uti giho iyo umbwiye amagambo mabi arankomeretse byaba byiza utayambwiye cyangwa byaba byiza ugiye umbwira muri ubu buryo nibwo bunyura bityo bigufasha ko uproteja ya box yawe ukagerageza gushyiramo bya bindi byiza twagiye tuvuga byo kwiyitaho ariko ukanaproteja yuko hazamo ibibi kuko bya bindi bibi iyo bijemo navuga ngo ya box yawe ugenda imbaraga zitakara ku buryo na cya kintu uhuye nacyo gikomeye iyo uhuye nacyo ntabwo ubasha guhangana nacyo ngo bigukundire imbaraga ziba zarashize noneho ugahita ujya munsi y'umurongo rero ni byiza guhora umuntu aharanira gushyiramo bya bindi byiza kuko niwe wenyine
ushoboye kubishyiramo niwe wenyine wiyizi bihagije ubasha gushyira bimufitiye akamaro then akanarinda ko hajyamo wenda bya bindi ibyo ashoboye kuko hari nibiza hari byo tuta niho nibyo bya bindi twavugaga ngo dushakire imbaraga yego noneho nyine ubundi muri kwa kwiyitaho no kurinda ibigira ibishobora kuba byaza bikangiza ubuzima bwawe ibyo ushoboye noneho ukaba ufite imbaraga zihagije zo kuba wahangana na cya kindi noneho tutakuraho nk'urupfu cyangwa se ibiza nk'uko nabivugaga n'ibindi bintu byinshi nka covid urabona covid yaraje isa naho ihindura ibintu byinshi ariko nyine iyo ufite imbaraga muri wowe hari ukuntu ubasha guhangana nabyo facilement kurenza uko uba imbaraga zawe zarashize yego dusoza ndagira ngo ugire inama abajene cyane ko ari bo bantu bigaragaraho cyane nkurikije ibyo mbona abajene nibo navuga ngo bafite ako gahinda gakabije hago tuzi nyine watubwiye ko biterwa n'ibintu byinshi bitandukanye ariko ndagira ngo bagire inama ugire icyo babwira cyabafasha guhangana n'ako gahinda ikintu nababwira cyabafasha nuko batabyihererana urumva umuntu ubuza agahinda ke mu Rwanda twamenyereye ko cyangwa se umuco wacu twigisha guhisha munda ariko hari igihe bya bintu umuntu abihisha munda bikabora neza nawe bikamwangiza rero ntago biriya bintu bibi ntago ari byo kubikama imbere yego iteka ni ngombwa kubisohora rero igihe adafitiye confiance undi muntu ni byiza kwegera umuganga igihe afitiye confiance inshuti magara hari inshuti magara yumva inshuti magara ninjya kuyisobanura nshobora kuvuga nti ni wa muntu uzi neza ko ari ingirakamaro mu buzima bwawe atari wa wundi utekereza ko uri ingirakamaro kuri we kuko uriya ushobora kumubwira ibyawe ntabiha agaciro ni wa wundi ushobora kubwira ibyawe akabiha agaciro niba umufite ntukihererane ibyo bintu by'umushaka kuko nyine ni ingirakamaro mu buzima bwawe anakugirira umumaro wo kugufasha gutura uwo mutwaro igihe bibaye ngombwa ukabona ko ntago bigushobokeye kuba wagira aho ugera marigre ko wabikozeho marigre ko wagize ute ni ingenzi kugana mu buvuzi buriya depression ni indwara ivurwa igakira ijana ku ijana iyo nyirayo yayitaye hakiri kare kuko iyo atayitayeho hakiri kare igenda ikura ikagera nasaho guce mu ijambo ubundi ngo ijya kurengera imaze igihe kingana gute bya byumweru bibiri byarenze aho ngaho biba byakabije mba ngiye gupfa bimeze gute navuga ngo nk'uko dutandukanye mu kubasha guhangana nayo nk'uko ibimenyetso byayo bitandukana kuri buri muntu ni nako bitandukanye igihe ishobora kuba yamara ikarengera ku muntu kuko hari ubushobozi mfite bwo guhangana nkihangana nkagira gute hari n'ubushobozi igihoza afite bwo kuba yahangana nayo ariko ntago dufite ubushobozi bumwe niyo mpamvu ibyiza ni kare kwivuza kurenza haciye kuko iyo ubashije kwivuza hakiri kare bikira vuba unagifite za mbaraga zo kuba wabasha kuyikoraho ariko iyo haciye igihe hari n'igihe haziramo n'ibindi bimenyetso bitari byiza bishobora kuba byakomeza kugukurikirana meme ubuzima buri imbere rero ni byiza ko nimba wifashije ukagerageza gushaka umuvandimwe wo hafi aho ngaho akagufasha ntibikunde ni byiza ko ugana muganga nawe agashyira hake kugira ngo umufatikanye kongera kugufasha kongera kumererwa neza kuko birashoboka ijana ku ijana depression irakira ariko ikira cyane cyane iyo itari yagera hariya umuntu yarengeranye kuko ushobora kurengerana hakatangira kuziramo ibindi bimenyetso bindi bikomeye bishobora kuba byaganisha no ku bundi burwayi bwo mu mutwe buri severe bukomeye reka tugushimire ku kiganiro kiza tugiranye murakoze nawe
ngira ngo mwiyumviye iby'agahinda gakabije ni indwara ntago ari ibintu umuntu aba yigira si ubutesi si indwara y'abazungu ikiza nuko batubwiye ko ari indwara ishobora kuvurwa igakira nyabuneka rubyiruko mwegere inshuti zanyu muziganirize shobora no kwegera umubyeyi ukamubwira uti ndumva niyumva gutya si ngombwa ko bigeraho ugira igitekerezo cyo kwiyahura cyane ko dufite ababyeyi bumva ufite inshuti zumva ntekeza ko zagufasha nkomeza kubashimira ko mukomeje kudukurikira kuri Precision TV mukomeze musharinge musangize inshuti zanyu ibiganiro byacu mukore like hanyuma kandi muna subscribing dufite ibiganiro byinshi byiza muzakunda nizeye ko kandi mukomeje kunogerwa na gahunda Precision TV iba yabateguriye na Justine Igyozo wa Serero ndabifuriza amahoro y'Imana.